nabasuze inshuti bakunzi ba Precision TV n'umwanya w'ikiganiro Discover ikiganiro kibacukumburira insanganyamatsiko zitandukanye tuganira n'abajene tuganira n'abakuze tuganira n'ingeri zose muri rusange uyu munsi rero muraza kubana nanjye Justine Igihozwa se ndakwibutsa gukora subscribe kuri YouTube channel yacu ariko kandi uramutse ufite igitekerezo cyangwa sinyunganizi ujya hepfo aho ngaho handitse muri comment hanyuma ukabyandikamo hanyuma kandi iyo bigushimishije ukora like ni mukanya gato rero turaza tuganira ku nsanganyamatsiko y'uyu munsi ntimuge kure nitwa Ewadi Ewadi kugumirwa urabizi yego kugumirwa ubundi umva kubavuga ko ari iki kugumirwa numva ko babivuga ku mukobwa wageze mu myaka mikuru nyine atarashaka umugabo sinzi no kubagabo niba ruko ariko cyane cyane mbyumva ku bakobwa n'ese ubundi ubona umuntu agumirwa ku myaka ingahe niyihe myaka ihari yo kugira ngo umuntu abe yashaka ubundi urabona cyane cyane hano mu Rwanda niho nze kubibona umukobwa yageze imyaka 25 batangira baba muvuga ibintu bitandukanye se nta nshutagira ntaki naki none 26 28 gutyo hafi 30 bavuga ngo umukobwa wa kwakana karagomewe n'ese ubundi abantu bose ni ngombwa ko bashaka ubu twese twaremewe gushaka oya nge siko mbyumva gusa abantu bakuze wenda ba mama ba grandmere bo bumva ko umukobwa we abagomba gushaka umugabo n'umuhungu agashaka umugore ariko kubanye siko mbyumva numva ko umuntu ashaka kubera ko yabishatse cyabitewe na plan afite imbere bigatuma yashaka umugabo none se ubundi ko hari igihe umuntu nk'umushaka kuba afite iyo myaka 25 ariko nta mugabo nyine simubone ndabyifuza yego ariko ubona buri hatabamo kurenganya abakobwa ko 25 ntago ari imyaka myinshi cyane kuri njyewe ariko tugira dutekereza bitandukanye umukobwa we abaraho yumva nta n'ikibazo vuga ati sindashaka nta nakumva we nibyo kumva ko ari igihe kizagera agashaka iyo rero abyifuza cyane akanabigaragaza none akanagaragaza ko adafite umujyana ngamushyire mu rugo niyo handi hava kubuvuga ngo yaragomewe nsanga umwana w'imyaka 18 arashatse umwana w'imyaka 17 arashaka buriya byo gushaka ukiri muto yabyo sinabibi ku buryo hari igihe babumva nyine ni ugusiganwa no kutagumirwa umuntu agashaka akiri muto yabyo bitekereza wiki yego hari ibyo bibaho nyine ari ugusiganwa no kutagumirwa nk'uko byise ugasanga umwana nimba hari umuntu umubwiye ati umusabye umubano ahise abyemera akiri mu myaka mitoya kugira ngo atazagera muri ya myaka nta wundi urabimubwira ariko ntago ari ibyo cyane cyane ko no mu myaka rero navuze nta nubwo leta y'u Rwanda nabyemera nta nubwo bagusezeranya byemewe n'amategeko yego bibaho ariko nabyo bigira ingaruka nyinshi ziruta nizo wandi bavuga ko yagumiwe ahura nazo ubundi se ubona ari iyihe mpamvu kugumirwa bikoreshwa cyane ku mukobwa buri muhungu we ntago yagumirwa aho ntabwo twabyumva kimwe nta muhungu ugumirwa uretse ko ubanza unyumve neza no ku mukobwa nge nemera ko ibintu bibaho kubera igihe cyabyo cyageze ariko impamvu mvuga ngo nta muhungu ugumirwa nuko umuhungu igihe icyo ari cyo cyose guhera mu myaka ye dufate nka 15 kugeza mu myaka za 70-80 abashaka kubyara kandi twubaka ingo kugira dukore umuryango kugira ngo tubyare niyo mpamvu umuhungu batavuga ngo yaragumiwe nuko igihe cyose aba azashakira biba bizakunda akabyara umuryango kaguka ariko umukobwa impamvu aba yaragumiwe umukobwa njye nize ko umukobwa ugeje imyaka 35 atarabyara umwana n'umwe kubyara bimugora cyangwa bikananga niyo mpamvu numva bavuga ngo umukobwa baragumiwe ariko abahungu ntibabibavugeho cyane kandi nabo bafite imyaka y'ubukure myinshi rero akaba anyemeje uburyo ki umuhungu atagumirwa nyamara Ewodi njye hari umuhungu nzi ufite imyaka 50 ubwo ngo utegereje ko azashaka ntiyaranje kugumirwa deja umuhungu azashaka ntago yagumiwe none se nimba ushobora kunyumvisha ko n'umuhungu agumirwa uwo muhungu imyaka 50 uramugiranye n'umukobwa imyaka 50 rego uwo muhungu imyaka 50 nta gihamya gihari cy'uko nawe azabyara
kuko ntago yashatse ntigeza nabyeseya hago yigeza agerageza ngo abyare wenda abone ko azabyara agize iyo myaka 50 rero ubwo uwo ntiyamuranje kugumirwa deja aramutse ashatse ntabyare byaba ari ikibazo byaba ari ubundi burwaye yaba nubundi niyashaka afite 25 atari kubyara nyine byaba ari uburwayi kandi ari ubukira yavurwa gakira ariko umukobwa w'imyaka 50 already yaracuze ntagashaka kubyara ari muri menopause ndumva ko utabigereranya rero nta mungu ugomerwa pe ika angushimire ku gitekerezo cyawe duhaye buriya nabandi mufite uko mubyumva afite nuko mubitekereza niyo mpamvu ikiganiro nk'ishyo cyabayeho hakabaho n'uwo mwanya wa comment.